Ya igwara umukino mwiza twaye n'ikipe y'abana bakiri bato bazi gukina baduhaye akazi ni iby'agaciro kuba mbaje kuba na gitego cya mbere ako byara umukino wa gishuti ariko burya muri football na mukino wa gishuti baho ibashe gutsinda itego bikongera confidence no ukomeza tugakora tukareba ko nibindi bizaboneka ugende ku mukino mwakinye ndetse n'igihe mumaze mukora imyitozo urabona ikipe igeze kuri rwego imenyerana ya urwego nago ruraba 100% turacyafite akazi kenshi ko gukora ariko uko biri biratanga icyizere turakomeza dukora imyitozo abakinyi harimo turacyari abakinnyi benshi bashya harimo n'abandi bataraza so tuzakomeza dushyire hamwe turebe ko tuzatangariza irita uvuye mu kibuga usa nk'abavunitse si mvune grave bimeze gute oya ntabwo biri grave ni masozi gusa birahita bishira hanyuma umwaka ushize ntabwo wagenze neza aho wari uri uyu n'umwaka nabwo no kugaruka mu bihe byawe urabona bizagaruka ugendeye ku myitozo iri gukora ndetse nuko urimo kugenda ufashwe n'abatoza ya umwaka ushize ni amateka byararangiye so ubu ngubu no focus iri kuri ino sezo nukomeza tugashyiramo imbaraga imyitozo tugakorana n'abagenzi banjye nikomeza gukora teamwork resulta zizaza njye ntabwo focusinze cyane kuri resulta za njyenyine ndareba resulta za ekipe yo wakinye neza ugafasha abagenzi bawe resulta ziraboneka nicyo kintu umutoza uzi gutoza uri kuduha icyizere urabona ko afite jay ashaka ko dukina so turakomeza tugenda twiadapta ko iminsi iza tuyagenda twiadapta ariko n'umutoza ukwereka nyine ibyo ashaka gukora nk'umukinnyi natwe n'igihe cyacu rero cyo kwiadapta kuri style ye tukabasha gukina abafana ba Kiyovu Sport ubutumwa buha n'ubuhe ugendeye ku myitego muri gukora ndetse na champion butangire mu minsi mike iri imbere abafana ba Kiyovu Sport ni ukubabwira ko bakomeza kudushyigikira narabibonaga nubwo nakinaga muri Kiyovu bashyigikiye ekipe yabo bakomeze baze batugikire yo uri kubona abafana muri stade bikongera motivation nk'umukinnyi so baze natwe dushyiremo imbaraga tuzashyira hamwe tubone intsinzi za Kiyovu.